Inganzo ngari ko. Witwa Senderi International ati fata ku mavuta ndimwe ndabumva mu kiganiro Siborada. Hit hit. Aita nkubita link indirimbo yindirimbo yanditse indirimbo yitwa ngo Kagame ntacyo twamuburanye. Ni indirimbo asohoye. Hanyuma kwa ngo bakunzi banje banyamuryango ba FPL inkotanyi mbazana indirimbo yo gushimira no kubwira umukandida wacu ko turi kumwe nawe tariki 15 nyakanga 2024 muyumve muyisangize n'abandi kandi tuzabane mu bihe byo kwamamaza umukandida. Iyi ndirimbo Senderi avuga ko yirimbye harimo isije cyangwa se topic yo kubora u Rwanda guhagarika jenoside yakorewe abatutsi gucyura impunzi ubumwe bw'abanyarwanda isuku n'umutekano iterambere rirambye ububanyi n'amahanga demokarasi isesuye abagore bahawe ijambo uburezi kuri bose inganda mu turere twose zirahari nibyo ibyatumye international hit akora mu nganza akora indirimbo yitwa ntacyo twamuburanye Kagame ariko Senderi akora imiti Senderi ubugero garuka kuri izo ngingo ko yambere avuga ngo kubohora u Rwanda guhagarika jenoside yakorewe abatutsi kabiri bagishima cyane gatatu gucyura impunzi kane ubumwe bw'abanyarwanda yarabwubatse gatanu isuku n'umutekano ibyo ni nta muntu ushidikanya ku isi yose icya gatatu n'iterambere rirambye icya karindwi n'ububanyi n'amahanga ubwo nibyo bita diplomasi icyaga igikurikira ni demokarasi isesuye urabona ko nyiramahirwe nawe yaje ndabona uwitwa Senderi tumufite ku murongo wa telefone ka twumva indirimbo halo hit bimeze bitu uratwumva urahari cyangwa hit mbonye link umaye n'ubutumwa unyoherereje inbox ndavuga ati kabisa ndi mu kiganiro live ku ISIBO FM mu kiganiro ISIBO radari tariki 15 z'ukwa karindwi ndashaka tuyiganireho hiti indirimbo se ngo bimeze bite muri make ya wadutamo uko indirimbo iravuga ibikorwa byiza by'igihugu iravuga ibyo nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yageje ku banyarwanda mu myaka 30 ishize nayise Kagame ntacyo twamuburanye yego haba mu rubyiruko haba mu bakuru yewe no mu basheshe akangwe ntacyo twamuburanye indirimbo ye nashyize ku mugaragaro uyu munsi navuga ni fata ku mavuta wanjye reka ndabe bimushye asante sana kabisa rani minziho mbese ngo hari tubisangiza abanyarwanda ndi kumwe na baba venke ndi kumwe na feza na pundi nawe ndabona hari icyo ashaka kukubaza ariko muzabemagare nzaho ngaho live maganire ewa mugare reka tubanze ducemo mu cyama cye ku ndirimbo ndirimbo ku ndirimbo hiti nicyo mukundi hiti bivuga uko umugisha uburyo ukorana n'itangaza makuru sirawufite mu cyo ufite uri ya reka ni mwanzamu iyo mutambuga cyangwa se nababanjirije ngo bamvuge ntabwo mba naramenyekanye hari abantu rero bihenura basenga abanyamakuru ndabizi ko harimo batancuranze ariko muri mwe mwarancuranze cyangwa mwavuzeho neza urumva rero genda bemera nazemo ngo harimo abatara gucuranze niko kabi ariko mba mba nabo kubabwira bakabimenya ariko mwebwe mwankoreye umuti kandi ibyo nashyizeho ngomba kubirinda kandi namwe mukanshyigikira hiti indirimbo wakoze ni icyo ushaka ko abari inyuma ya Paul Kagame bazatoramo icya mbere ni ugutora ibikorwa yagejeje ku banyarwanda ni ugutora ibikorwa bigari uhereye uko nabivuze byose muri girinka mu kurinda ibyagezweho mu isuku mu mutekano ububanyi n'amahanga iterambere ku gihugu buri karere mu Rwanda gafite uruganda imihanda myiza ni ibintu byinshi ku buryo na itangazamakuru ku rwego rwiza urubyiruko rwize amashuri kuri bose uburezi kuri bose n'avangura ubutumbagiro bw'abanyarwanda mu by'ukuri mbese mu by'ukuri kwamamaza ntabwo biratangira ariko navuze ngo iyo ndirimbo abafana banjye mube muyibitse mu mutima igihe nikigera cyo kwamamaza muzaze mudategwa nimbuga ngo ntacyo twamuburanye muti twese nibana tugira icu mbese nayibahaye ngo mubibike muri roho zanyu ejo bundi mu kwa gatandatu tutangira kujya mu mirenge no mu turere nzaba mvute fureshe iriho nirirwa nterura icyuma niruka imisozi ku buryo zanga zaba bihiza icyo muri kugira ngo bigende gute icyo kubaka umubiri we
Yagenda namanuka hantu hose mu mirenge mu mitugutu ninje muhanzi wa mbere mu Rwanda wageze mu mirenge 336 yose y'igihugu rayimu umuturage kamboni umuturage akavuga ati ndaririmbe nabonye Senderi maze gutunuza igitoki cyangwa ibirayi byanjye maze kugurisha ihene yanjye Senderi nguyu mu isoko bino tugari tungaye two muri Kigali barasaze ngo naba star nibirenge nibayizi na ngaoni manura bahanzi biyemera baze tumanuka yitwa muri Butare muri mu karere ka Rusizi nuna wale ngo Butare ni uwe murenge akugira ngo ni uwe kanda tari cyo ngaho manura bahanzi bajyane ahantu ukabaza ati niwe mu Rwanda ahantu bita Nyabitekeri yavuga ati ni amateke akumva ari nk'amateke akumva kandi ari umurenge ariko byo kwibuka wari wagiyemo hari hanyuma nahoze mvuga nanone ku myitwarire umuntu yakagombye kugira rero ngarutse ku myitwarire ngarutse mu by'ukuri aho ngaho bari bambwiye ngo mvuge imyitwarire icya mbere niyo discipline mu by'ukuri no guhama ku mahiti ntumveho bisaba imyitwarire myiza bisaba kuba ufite iyo discipline kandi twari nibera gutabara natunjwe mu by'ukuri so rero ukareka ibiyobyabwenge ntuje mu bintu byangiriza umubiri ukaba uri fit
ubu ndagwiza ukuri ko ngira ngo ejo ndarabonye muri festival babahanzi bose nitwari kumwe aba bajene yega niwambonaga muri yagacu Senderi hit yari afite imodoka yari imeze nk'irangamuntu mu mujyi wa Kigali ku buryo atambuka bataratambutse imodoka yawe yagiye hit byarange ryagiye muri iyi minsi nta kutari kwigaragaza mu mihanda ya Kigali nawe usigaye ugenda wishe wabaye mu star cyane oya giye niho abaza abafana banjye aka kanya barakubwira ko Senderi sinja nihisha ntabwo ndaba mu star kuko yose naranzamura umunsi yanzamuye muzabimenya ari kubyo magendo mu rusange ni mu ruciriri cyo mu buryo bworoshye nakomeza ubuzima okay ngende nihishe ngo ngende mu rusange iti nshaka ko kubaza nanjye ikibazo nashaka kumva iryo ijwi ryawe iyi nashaka kubaza ikibazo ufite umugore ese niba nawe ufite uzamushaka ryari ufite gahunda yo gushaka vuba icyo kibazo ntabwo nacyo gusubiza kuko nsigaye nanga cyangwa ntinya no kugisubiza kubera ko bamibarire kenshi sigaye ubu ntacyo mfite cyo gusubiza ndi gusaza nubwo icyo icyo cyonyine uhura n'uyu noneho namubonye ngo ni umurebe none ubu nicyo nshaka ubu ndacyari gushakisha sorry bambi sende ni gikondo hari abantu wari utuye hanazwi nko kwa sende bateje cyamunara ibyo byihorere nabuze kashi barafite wabuze iki nabuze kashi barateza ariko ubu iyi nyamirambo batarahaza ahantu wagiye ku cyaro kugezeho uyu mbi nyamirambo mwa harazwi cyane hanyuma Senderi ari wavuze kujyanye n'imyitwarire y'umuhanzi cyangwa se igomba kuranga umuhanzi kugira ngo akomeze abe akomeze akore ndashaka kubaza ikibazo kimwe niba umuhanzi ubona bikwiriye ko yajya mu nteko ishinga amategeko akaba yank'umudepite tukamutora agahagarira urubyiruko buri bintu bishoboka muri iki gihe tugezemo kujya mu badepite ntabwo bisa ntabwo ari ibintu batoragura ni ibikorwa wakoze urabyumva icya mbere ugomba kuba ufite amashuri abikwemerera ugomba kuba ufite imyitwarire mu by'ukuri ijyanye n'umunyarwanda ashaka ntago ari ibintu byo kuza ngo ubagushyizeho uri umudepite ese waba umudepite byibura nyagatare barakuzi musanze barakuzi ese waba mariki ese nyamagabe barakuzi ese wakoze umuhanda byibura aho utuye barakwitirira ese wakoze iki kigaragara none se seni ntawe dufite zo uwuzize ibintu byose wowe ntabwo wajyamo kandi uzwi mu turere ntabwo mfite amashuri ntabwo nize amashuri afatika kuri yatuma njya kuba umudepite none se ntabwo dufite bize badafite iyo mirenge ibaza ariko baba badepite abahanzi se cyangwa abahanzi abahanzi nakubwiye ngo hari ibime abadepite bababo ariko nabwira ngo uwo muhanzi dukeneye ibikorwa ibikorwa yakoze byatuma abaturage bamutora hiti ngene kakwibarize akabazo kandi kajyanye n'imyidagaduro uri umwe mu banonzi mu rwanda bambara imyenda yabo yanditseho amazina yabo brandi zabo iyo bigeze kuri gahunda z'umuryango noneho ubusanga bambaye imipira iriho his excellence maze iminsi noneho mbona hari n'indi brandi wazanye ijya kuba nk'aho ari igisirikare kivanzemo na sivire hariho amazina yawe hirya no hino imyenda n'umuryango uyigukorera ufite uruganda ruyikora cyangwa hari umuntu uca ku ruhande akakubwira ati wakagombye kwambara gutya kugira utandukane n'abandi ubu kubera ko ushaka kuguma ku maheti cyane byansabye gushaka dizayini aho byiza noneho yitwa nde yitwa nde akorera hehe akorera i Kanombe yitwa nde ni abana barangije kwiga amashuri menshi mu Buhinde bize ibintu bikaze mwana bazi tubwire bazi udeveropi iyo ngiyo wowe ntabwo nshaka kubabwira nzababwira naje turebana nabo mbazane mu bibarizo ntabwo tubwire natwe ko ushaka gukora amahiti niyo mpamvu noneho ni ukuvuga ngo byansabye ngo nta muntu uyingurira ni uyikoreshereza kugira ngo basi mbanze n'ubakize iyo sura y'uko nambaye ku buryo noneho nimba ugura imyenda yanditseho
China kuki utandikana ko ati yenda twari cyo sonatibe mmm ariko byibura kuki wamba se Cristiano ramuzi kandi pa imyenda ya Senderi yose wa mungane ndabona ufite na tulag zanditseho hit ariho hit kabisa hit nara ikore nabo nitora ko okay hanyuma uze kuyirinda iyo myaka yose uze abantu abantu kuno baba bashaka kuyisenya nkayirinda cyane ibintu akazi gakomeye cyane ariko ndandi bavanga igisirikare kivamo n'ikikuvamo hano ndabona amafoto yawe menshi bari kudushyiriraho ukuna kwiyambarira imyenda ifite ayihuriye na n'igisirikare none se kamubwire ntabwo mvuga ngo arasibire na ndabapinga ariko mu byo kuri cyambere nuko abasirikare je kwanza ndihera kutabara uweza mwana akamari mwendo jisi aha yuko kuma kwa mwiku ya kundu amelina sise makano umu wakoza mariti mwema kuchaka makano wakamuna kwa nalu musivire chani ukona shirie banga tukewe hiyo tuyamba ye sometime hali jie wakwicha za wakaigukura iya ila sanzwe niyala sivire sanzwe ok aso ndarijo mba mumba zirilazo nazo nja kumbaba mba zangu hee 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 Arichano chao kumaza chijadi ni ndiri mbe yawe Mbabarila wisanzu Uli maza nyo kumbaba nyo ambaza Nati kawahi yi mwokata chikara Nishijanyi ni ndiri mbe yawe Kwa sukuru moji Mivuka ko merudu mge wangu fashe kuyandika mchua njereza Uga merudu mga mwe mea chani Ejo hundi tukwari tukwa jizengari marichina Iyo ndiri mbo Yangu fashe kuyandika mchua njereza bimeza witu Kwa chila jie kubizi Bruce Melodin hacho njereza ya razi Kwa hivyo ni munga pingi Ni njyo seno kushakishu Kani mwone vya vya kwa yami mwone yese Na kwa hivyo vya tazi Nere seno hacho njereza ya razi Mwene seno wachivu Kani wachinya ndichi akachimwa mpureza akachinja akachimpashu Ya basi zundumu Maranjiza nao kachimwa Na magambo Yemwe kakusewa nya yungu na jene Sende Bruce Melody yavuze ko igitekerezo cyawe cyo guhindurira indirimbo mu cyongereza byari uko wari umaze kureba izindi ndirimbo ziri guca ku mateleviziyo mpuzamahanga avuga ariko tunaririmbya indirimbo z'amahanga hanze turi bajya banatwumva icyongereza cyangwa indimi z'amahanga zizagere kiriye tafari ku muziki nyarwanda icyambere ni international abana b'ubu umwaka ibiri imbere umwaka mirongo itatu cyangwa mirongo itanu iri imbere ubu abana b'ikigo bose biga icyongereza igifaransa ndetse n'igishinwa n'igiswahili igihe cyose tutazavanga amakantu k'umuntu w'umunyamahanga yumva cyangwa se n'ikinyarwanda tukivanye nabyo mu by'ukuri hari igihe tuzasigara ariko ntabwo twava ku muco w'ikinyarwanda ariko mu by'ukuri twireba hano hafi turebe muri mirongo itanu muri makumyabiri mirongo itanu so rero nigiye ntabwo mpinga abantu bakora amahiti kandi avanze ejo Bruce Melody ubwo yavugaga uko yakwandikiye indirimbo akayishyira mu cyongereza nagize ibitekerezo byinshi biza guhura n'indirimbo wakoranye na Bruce Melody yitwa Convention byaba kugukorera no kukwandikira iyo ndirimbo mu cyongereza byaba ariho byatangiye kuganira gukorana nawe umushinga y'indirimbo yitwa Convention byatewe n'iki kuba wowe na Bruce Melody mwarakoze indirimbo nziza yitwa Convention ariko gukora amashusho yayo bikabananira rero buriya abantu baherukira bambaza icyo kintu n'umuntu wambarira ngo gusubizanya ukuri buriya Melody ni ishumi yanjye twaruhanye mu nzara dufite inzara yo mu magufwa tudafite aya moto Melody buriya ni ishumi yanjye twabanye tubana tukagenda kugira ngo tuvaho twabaga tukagenda n'amaguru ariko ubwo ndanga kwinjiramo cyane n'abagahetse oya harich ndabizi wahitirigije wahamenye ndahazi ariko twaruhanye n'umuntu twihanganiye ubuzima bakadutuka tugakora nk'ubu turi ku mahiti rwose rero Melody jyewe ndamwubaha ndamwemera umva jyewe ndamwemera kuko
harawe twavuye abuzagira amafoto azakoreka amafoto y'inzara dufite nawe dufite tumeze fresh tumeze neza dufite fresh so kabuga ta abantu banambye ku muziki nibavuye buriya ntago ndare ku muziki nzakubita pack kandi hago abantu tujye guhurira kuri stage kwanza bambwirije ejo bundi ejo bundi kabisa ntago tubwiye impamvu ntago ejo bundi ntago ejo kandi ngo konseri kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere ndabumvise rero nkora bucece bisobanura neza impamvu mu none video byagenze bite bya video biyo cyo tuzayikora neza ko ari cyaraho tugiye cyamire nuko tuba twabashyizemo agacingo kacu ka kera k'inzara kandi utumeze fresh nta kibazo dufite ndake kundira ariko ni Senderi ngere kambwire mu ndirimbo ufite ari indirimbo ubundi zingahe nk'eshanu ngiye nkunda zawe ndirimbo harimo convention ibitagenda nimbibona nzabivuga yes ibitagenda nimbibona nzabivuga kuko kuko thank you kagame pora tugejejeho abantu bashaka kubisenya ne wabisenya ndeba bisenya ndeba yeah ari kibazo fata kuma tugeze umuntu akaza akagutoke kuvuga n'igihugu akaza agasenya ibyo wiyubaki uzi ukuntu wabunetse ari aho ngano nashakaga kukubaza ngiye mita mbihuza no muri showbiz kubera ko nanjye ibitagenda neza muri showbiz sinjya mbyihanganira ndabivuga ariko usanga nyina abantu dukora muri uwo murongo abenshi batwita amasinici cyangwa se injanjwa Ora bivugaho iki iyo ibitagenda umuntu abivuze abantu nibabyaki Yewe reka nkubwire nimba umuntu watutswe mu muziki w'u Rwanda mvamo ariko si bitutsi birica ariko se wigeze ubona konseri zikomeye mu Rwanda hari incika Senderi ko tutari twakora muri are muri magura cyangwa muri Kigali cyangwa n'ahandi na za kanoro ariko se nimba wagiye muri arena nawe uri mu muri nakubita intare eshanu abo ni reka ntabwo ari abantu nane se n'ibitaramo byawe cyangwa ni gahunda za leta ugiye ariko se zari za leta zari zanjye bwite ndaririmbira abaki si abantu ndirimbira yego n'abakunzi bawe kwanza iyi arena noneho yayiriyeraba noneho sinzi reka ndakumvise iki reka mbanze gusa stade amahoro nayiririmbye inshuro zingahe wowe bakuriya iyi ni inshya naririmbye muri stade inshuro zingahe yuzuyemo ku muntu nta muntu ukurusha performance ndakwibuka sinzi reka nkubwire njye ndashaka kubabaza stade amahoro yayizi batarayivugurura yabaga yuzuye no ku munwa nkayiririmbira ukambwira ngo waririmbye ngo muri arena se harimo abantu bangahe ibihumbi birindwi ntabwo cyaba ari ikibazo cy'abantu bategura ibitaramo bagashaka kuguha akazi kubera ko utaririmba k'inyuma yewe nta kibazo mfite kaba k'imbere kaba k'inyuma ngewe icyo nzi cy'umuntu wabashije kwiririmbira ibintu bye akabona amafaranga nta kibazo mfite bidasenya igihugu bidasenya inda ye nta kibazo mfite sende urihuye muri tudi rwanda wabwiye abanyamakuru ko ugiye gukora alubumu ya gospel bigeze hehe ibaba we nshobora kukurangira n'umuntu uri kuyikora agakoresha indirimbo ya gatanu ngeze ninde ariko se mukubwire uya nawe ni ibanga yatubwire tugire duha amakuru oya makuru umwe yaretse fata ku mbuto azayabazanira atari ivumbi cyane ko nyazi muri studio tuba turi kumwe biracyari azayabaza ntabwo nandika ngeze ku ndirimbo ya kane nzakora zirindwi hari featuring harimo ebyiri ninde ntabwo arimo mbonye kuki uvuze mbonye utavuze abandi kandi nabonye intare yanyu uvuze nka tewo bose babireba tewo turayisangamo harya ni yawe na tewo yitwa gute Senderi indirimbo zabaye ndakumva tewo mu buzima bw'urukundo ndakumva tewo ndashaka kukubaza iby'urukundo nambaze rwose mubaze ndashaka kukubaza wigeze ujya mu rukundo n'umuntu umukobwa ahubwo se reka nkubaze ndakubaza nta kibazo nk'ubu ngubu yaba ari kumbaza nk'ureba ubwira amagambo yose yasize ku isi wandebeye yutubi ko ndi kuri yutubi ntabwo ndi mugihe hari ahantu ndi ubuse kuko nagira imyaka n'ubu kwanza ndamufite n'uburi mu rukundo ndi mu rukundo n'umuntu nakubwira ngomba kumubazanya nka we yanguye
kandi mu diaspora konda ni Ruganze. Senderi kamakuru haravuga ko uri umwe mu bahanzi bakundana n'abayobozi mu Rwanda, kandi ejo bundi twaze tubona Idikenzo afite umugore w'umudepute niba no mu ministre niba nibeshye ne tukibaza se abanzi nyarwanda bo babiri kingo bagigiza abayobozi ku rwego rwo hejuru wari wakundanaho n'umuyobozi ku rwego rw'akarere rw'intara rwa ministre. Icyo kibazo cyavamo inkuru ikata yushubije byarabaye se niyego cyangwa kandi urumva byarabaye agita kubwira ibisubizo niyego ari ibanga se havamo inkuru ikomeye mbabarira cyane umugati utawuvaho oya keza ngushimire hanyuma ongera wibutse urubyiruko iby'indirimbo ndetse ndabona wanabahaye gahunda tariki 15 z'ukwa karindwi no munsi twese inkoko izaba ngoma tukajya gutora ikintu nasaba abantu badukurikiye ikintu nasaba kwanza ndabanza gushimira producer wayikoze kuma kuri audio Roda nashimira Sami wayikoze video nashimira mu by'ukuri n'abandi bose bamfashe n'inama nashimira mu by'ukuri abantu babashe kuyakira bakayumva ndabasaba ko bayerekanye mu magurupe yabo ku buryo izanyoroyera kuyiririmba n'abasanze mu mirenge wanyu so rero ndasaba mu by'ukuri nabifata ku mavuta iyo ndirimbo kuyigira iyawe nkazagushimira navuga ngo fata ku mavuta iyo ndirimbo ukuntu abaturage bari kuyiririmba wabigizemo uruhare nabo mwicaranye bose ariko iyo ndirimbo ndayigushinze fata ku mavuta ndayigushinze niyo niko abanyarwanda bayumva bakayimenya uherereye mu mudugudu urugo ku rugo ku buryo nzajya mu cyaro abaturage bavuga ngo ibyo byose fata ku mavuta yabimbejeje ikibazo nari mubajije cyari cya nyuma ariko ntabwo twaca amazi ubutumwa bw'umukunzi udukurikiye ndetse uvuga ko ari umukunzi wawe yitwa Jacques Imani Zabaye yanditse ngo cyakoze Senderi ni umuhanga kandi ndamukunda nkunda n'ibihangano bye byatari ariko rwose mumumbarize nka kuri ya APRFC itegura ikirori nimutumire kandi tubizi ko ari umwe mu bantu bayihaye indirimbo ku munota wa mbere abivugaho iki icya mbere ntabwo APR na cyangwa Serie Sport kuba bategura ikirori ntibanumire cyangwa se aperi kuba neza ubundi barateguye ikirori ntibantumire bagatumira abandi mu by'ukuri indirimbo yanjye ifasha abafana ba aperi kuva kera n'ubu ngubu n'imyaka izana n'ubu ntarundi ukoze nk'iri izangaye ariko uri ikirumira habiri kuko urari aperi oya nta kibazo reka mbanze nsubize nyine banza wumve nigire muhanzi ukunda umupira w'u Rwanda nimba mfashe amafaranga uzi ukuntu agura nka indirimbo abafana n'abandi nkabaha mu by'ukuri umupira twese duhura muri stade tukareba nk'umuhanzi ni umusanzu wanjye nagomba kuba abafana ba buri kipe rero kuba mu mufana wabibajije uko nguko nta kibazo ngira abo batumira bose ariko indirimbo yanjye iri muri roza abafana ba peri indirimbo yanjye yaracuranze ariko urumva hari igihe umuntu wateguye ibyo bintu atankunda cyangwa adateye ugasanga nta n'icyo binambwiye ntagakuraho abafana banjye urabyumva bayicuranze inshuro nyinshi n'ahandi ntiyareba bayicuranze inshuro nyinshi yenda batanantumiye ariko ntabwo bikuraho abafana banjye umwimerere w'ubufana uzanshakira umuhanzi w'umunyarwanda kuri izo ndirimbo ebyiri bazikunde ariko mbona ko narazifite zirenga ebyiri wajya za Nyagatare hari abwa bwishingizi za yego yego ko kigali yego ntabwo bishoboka ariko se reka nkubwire ngo yiterura mugeze za Muhanga Ruhango Nyanza ibyo ngende kukubwira ngo ndi mu mitima y'abafana ba buri kipe umpamagaye ngo ndirimbe utampamagaye nta kibazo mfite na kimwe rero uwo mufana ndamubwira ngo abayenda babatumiye abandi ntibanumire niba atankunda abafana bateri barankunda niba atankunda abatumiye batarasha yenda umuntu watumiraga abahanzi ataranumiwe ntabwo bikoraho ko abafana bateri batankunda icya mbere ni ugukora neza kandi ntucike intege kandi ugakora byiza bibereye ikipe iyo ari yose ufana indirimbo y'urukundo iraza ryari maze iminsi udutamo indirimbo z'amatora z'ubumwe n'ubwiyunge indirimbo nk'izo ngizo zigaruka ku muco n'uburere nyarwanda mboneragihugu uburere mboneragihugu ariko se akaririmbo k'urukundo nka kwa kundi bwa tisheri wanjye rwose tugende ngo usohokane tujyane convention uradutamo indirimbo ryari
nyuma y'iza imbere yuko nsoza izi ndirimbo z'urukundo n'izindi nije muri gospel nzasomeza ku ndirimbo y'urukundo itakubwiza yitwa ibigarama. Ibigarama urabizi? Oya, ni ibiki? Neza natubwiye. Ntabyo nzi ibigarama. Ibigarama ni ibiki? Ko nsigaye mbona amazina arigezweho baririmba bayahise nyasha ati nyasha nyasha na nyasha. Oya, genda aririmba ibigarama, nzaririmba ibigarama mbuge amabere meza y'abakobwa meza y'abanyarwanda. Ni ya yandi biti imitemere. Aririmba imigarama. Yes, Senderi international yende y'ubuzima cyane. Mu gihe mwebwe muririmba nyasha ngo baraza kuba ari imigarama meza y'abanyarwanda kazi. Ariko abanyarwanda kazi bivuga ko amungane bari mu bantu bafite ibigarama bizima. Fata ibigarama nini? Na mabere nago Senderi bisobanuye bivuze. Eh. Twereke ibigarama byawe turebe ahubwo niba biri mu byo Senderi azifashisha. Ibigarama ngire. Eh, ushyire muri video. Kanze kuya kanze ha ushyire mic. Kanze gukora. Ya. Arakoze cyane Senderi International.